umwami wacu yashejaguwe kubera muri gatatu by'umwihariko Habumugisha Jean Pierre nazamura ibiganza asuhuza iteraniro mu bagabo twese twese Imana ibahe umugisha abagore n'abakobwa nabo bahaguruke basuhuza iteraniro kabiri gatatu amena amakorali yacu bavuga butumwa babitanze adusabe korali Jehova n'isi isuhuza iteraniro mu izina rya Yesu kabiri gatatu korali y'abagore basuhuza iteraniro kabiri gatatu korali ubumwe basuhuza iteraniro kabiri gatatu korali baraka basuhuze iteraniro kabiri gatatu amen korali beteri bahaguruke basuhuze iteraniro kabiri gatatu imana ibahe umugisha abadiakoni baje muri uyu mwanya nabo bahaguruke basuhuze iteraniro mu izina rya Yesu rimwe kabiri gatatu amen reka dusabe pasiteri Samusoni ahaguruka asuhuze iteraniro dusabe pasiteri na kreti asuhuze iteraniro Yesu ni umwami pasiteri Emmanuel Ntampuhwe nawe aradusuhuza reka turebe ko hari abashyitsi baba baje muri iri teraniro uyu munsi wa gatanu wera bahaguruke nabo aho bari bazamura ibiganza badusuhuze mu izina rya Yesu twese ndabona turi abasangwa ariko dushimire Imana ko yaducira inzira ikaduha akanya ko kugera mu nzu yayo duhaguruke twiyegerezanye kuko buriya umuntu aba ari umushyitsi kuri mugenzi we rimwe kabiri gatatu murakaza neza bene data Imana ibahe umugisha hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda cyane rwose korali y'abagore izirimbe hakurikiyeho korali ubumwe
Yeah.
Haleluya. Haleluya. Reka tuzamure ibiganza tumuhe icyubahiro uwo mwami arabikwiriye. Arabibereye kuri uyu munsi. Arabibereye Yesu. Tujye kuri mago Yesu yitanze Karuvari. Yapfiriye ibyaha byanjye. Biravuga ngo Yesu bamujyana kwa Pilato. Bavana Yesu kwa Kayafa bamujyana mu rukiko hari mu museke. Ubwabo ntibinjira mu rukiko ngo batihumanya bakabura uko barya ibya Pasika. Nuko Pilato arasohoka ajya aho bari ati uyu muntu muramurega iki? Baramusubiza bati uyu yaba atakoze icyaha ntituba tumukuzaniye. Pilato arababwira ati nimumujyane abarimwe mumucira urubanza nk'uko amategeko yanyu ari. Abayuda baramubwira bati twebwe ntitwemererwa kwica umuntu ngo ijambo rya Yesu risohore. Risohore iryo yavuze rimenyesha urupfu agiye gupfa. Pilato yongera kwinjira mu rukiko ahamagara Yesu aramubaza ati wowe uri umwami w'Abayuda? Yesu nawe aramusubiza ati mbese ibyo ubibajije ku bwawe cyangwa se n'abandi babikubwiye bakubwiye ibyanjye? Pilato aramusubiza ati uragira ngo ndi Umuyuda? Ab'ubwoko bwanyu n'abatambyi bakuru nibo bakunzaniye, wakoze iki? Yesu aramusubiza ati ubwami bwanjye si ubw'iyi si. Iyaba ubwami bwanjye bwari ubw'iyi si abagaragu banjye baba barwanye ngo ntahabwa Abayuda, ariko noneho ubwami bwanjye si ubw'ino. Pilato aramusubiza ati noneho ga uri umwami? Yesu aramusubiza ati wakabimenye ko ndi umwami? Iki nicyo navukiye kandi nicyo cyanzanye mu isi, ni ukugira ngo mpamye ukuri. Ukuri wese yumva ijwi ryanjye. Pilato aramusubiza ati ukuri ni iki? Amaze kubivuga atyo aherako arasohoka ajya aho Abayuda bari arababwira ati jyewe nta cyaha mubonye icyo akora. Mufite umugenzo ko mbabohorera imbohe imwe mu minsi ya Pasika. Mbese murashaka ko mbaboherera umwami w'Abayuda? Ariko bongera gusakuza bati si we dushaka, ahubwo utubohorere Baraba. Baraba uwo yari umwambuzi. Mana nitufashe. Tumaze kumva inkuru zose no kwiregura kwa Yesu n'ibirego bamureze by'ibinyoma, ariko turabona amagambo atatu makuru yavugiye imbere ya Pilato. Irya mbere yaramubwiye ngo ubwami bwanjye si ubw'iyi si. Iyo buba ubw'iyi si
Bami kabo zanje tangwa ni damu dahabga abayuta. Watekele kuti kuchi Yesu yitwa Kristo kandi Kristo aruwasitu wa mafuta mwabe umuhanuzi n'umutambyi n'umwami. Amen. Ndayango mabwire Yesu wa Kristo wasitwe kuba umuhanuzi n'umutambyi n'umwami babaze gato ari mu isi yakoze uwuhe murimo ubu ari gukora uwuhe usigaye n'uwuhe. Umwe mu bicaye hari yatubwire yihuta bizaba mu minsi yo kumutegereza ararangiza. Amen. Ubungubu nk'uko tubisoma mu Baheburayo hari uburyo bw'Imana dusabira nk'umutambyi mukuru wageragejwe natwe akanesha. Muvuye ngo amena azagaruka atakiri wa wundi bakoze urutoke uko bishakiye batuka uko bashatse ari umwami w'icyubahiro azaba ari umwana w'intama w'Imana urakaye. Niwe wasanuwe ko ari intare w'umuryango wa Dawidi ntabwo azagaruka ari umuntu wo gukoza urutoke mu jisho. Reka nkubwire akajambo kamwe kavuga ku bwami bwe uko buzatangira. Ibyanditswe Yohani 3:15 Yesu tuvuga none wababazwa ku bwacu yarazutse ni muzima. Muvuge ngo amen. Ibyanditswe Yohana 3:15 umva uko ubwami bwe bumeze. Ndavuga ho gatoya ni we marayika wa karindwi avuze impanda mu ijuru havuga amajwi arenga ubwami bw'isi bubaye ubw'umwami wacu n'ubwa Kristo we. Haleluya. Kandi azahora ku ngoma iteka ryose. Tumuramburire iki amaboko mu bwami bwe azaca akarengane azakuraho inzara azahagarika ibyorezo azahagarika ubusumbane azatanga itegeko rihesha abatuye isi kugabura ubutunzi buyirimo abantu bose bakagubwa neza. Mubye ngo amen. Haleluya. Ntabwo rero yari kuza kwima ingoma nk'uko babivugaga igihe cyari kitaragera agomba kuza gushaka abazamufasha gutegeka muri ubwo bwami. Ni wowe nanjye nitwezwa tugatungana nagaruka abazasanga baratubanjirije niba bazabanza kuvuka n'abazabakiro bitegure bamutanganire. Muvuge ngo amen. Haleluya. Abwira Pilato ubwami bwanjye si ubw'isi. Avuga ijambo rya kabiri Pilato aramubaza ati mbega si koko none se koko uri umwami? Yesu aramubwira ati ubwawe urabyivugiye ko ni umwami. Yari yarabwiye n'abatambyi bakuru bataramugeza kwa Pilato baramubaza bati ni koko uri umwami w'Abayuda? Baravuga ngo ndiwe. Kandi muzabona manutse ngarutse. Haleluya. Nje kwima ingoma muzambona. Muvuge ngo amen. Ijambo rya gatatu yarababwiye ngo yaracece. Pilato akomeza kumubaza ati yambwe ngo ufite ububasha bwo kugira gute? Ufite ububasha bwo kukubohora ugataha, ufite n'ubwo kukubamba. Yesu aramubwira ngo ububasha bwo kubungira uko ushaka ntabwo ufite, ahubwo wabuhawe buvuye mu ijuru. Ati kandi uwangambaniye afite icyaha kukurusha. Amen. Yavugaga nde? Yavugaga Yuda. Aramubwira ati amagambo mbakubwiye ni ay'ukuri kandi cyanzanye ni uguhamya ukuri kandi ukuri yumva ijwi ryanjye. Amen. Pilato ayo magambo yumvise ashaka ko Yesu yongera wirinda ijambo gucokoza amagambo. Yesu aracecetse.
nugera mu kigeragezo gikomeye uzagendeje gutete atetete Pilato agira ingorane yari amaze kubona ubutumwa umugore yamubwiye yumva agize ingorane ngo arahaguruka ajya kubaza batambyi ajya kubaza ba banyarusaku baje kumureka ngo mbese Yesu witwa Kristo mugire nte ko nta cyaha mubonyeho kandi uyu munsi mfite uburenganzira bwo kubabohorera umuntu umwe none mbaborere Pilato yibutse ibyo Yesu yari yarakoze muri uwo mugi byari bikiri gukwa yari amaze igihe kitari kinini atuye Lazaro atekereza ko abantu baba bababajwe n'uko baraba yabagiriye nabi ati mbabohorere abantu bagira ikibazo babonye yuko Pilato agiye gufata icyemezo ajya gufata umwanzuro watuma arekura Yesu baramubwira bati nuramuka umurekuye uraba ugaragaje ko uri umwanzi wa Kayisari kandi Roma niyo yategekaga isi yose ni uko wakwiyangana ngo ubaye umwanzi w'umwanzi wa perezida w'Amerika ariko Roma yari ikomeye kurusha uko Amerika kuba none kuko ibihugu bifite ubwigenge ariko icyo gihe mu gihugu cya Isirayeli abaroma nibo bari barabakoronije baramubwira bati nuramuka urekuye Yesu urabaye umwanzi wa Kayisari yumva ko Kayisari wamutumye yumva ibintu biramugoye atangira kubabwira ati muhitemo gomba buhorera abari mwe mubyivuge Imana itabaha tubona ko Yesu ku musaraba nihuse yavuze amagambo akomeye arindwi abwiye abamwumvaga ijambo rya mbere yaravuze ngo mubyeyi nguyu umwana wawe nawe mana dore nyoko uko yabwiraga nyina Mariya ngo arebe Yohana nk'umwana we mu Bisirayeli umwana w'imfura cyane yabaga ari umuhungu yabaga ari umusumbura wa se niwe wategeka by'umuryango uko bizanga ariko umusaraba yibuka ko nyina yapfakaye Yozefu yari yapfuye akurikije uko abona barumu nawe bamukurikiye abona mu minsi mibi badashobora gufasha nyina kubaho neza haleluya yari imana akaba n'umuntu amenye ibiriho akamenya ibizaba aravuga ati mubyeyi nguriye umwana wawe nawe mwana dore nyoko bibiliya tuvuga ngo uwo munsi Yohana yafashe Mariya mu gihango amen haleluya jambo rya kabiri yaratangaje ngo ufite inyota yari inyota yo kurangiza umurimo wo kuwushungura njye nawe barabo kurimbuka Yesu afite inyota jambo rya gatatu avuga ati data ubababarire ntibazi icyo bakora jambo rya kane ati ndakubwira ukuri yuko mu minsi uyu munsi turi bubane muri paradisi ariko umusaraba yakomeje gukora umurimo wa Musa yari abambaga n'abambuzi babiri nk'uko byanditswe bitubwira wibutwa n'uyu musore uyu musore atangira ati niba uri umwami w'abayuda niba uri umwami koko niba we Yesu wakoraga ibitangaza niwikize uve ku musaraba natwe dukureho w'iburyo arahindukira aramubwira ati wowe ntubaha imana ati twebweho tukanyura dukwiriye kubera uko ibyo twakoze ibi badukoreye bikwiranye n'ubugome bwacu atari ko Yesu mwana w'imana nta cyaha kikuriho haleluya nyamuna nugera mu bwami bwawe uze uzanyibuke Yesu aramubwira ngo ni ukuri uyu munsi turi bubane muri paradizo y'imana mana nyinshi haleluya ntabwo abifite kera yaramubwiye ngo uyu munsi kuko yabyemeye abikuye ku mutima Yesu ijambo rya gatatu rya kane aravuga ngo birarangiye yumvise imirimo yamuzanye ayirangije avuze ijambo rya gatandatu ati data amaboko yawe niho nshyize ubugingo bwanjye
na bikagenda kumwisho vuga ijambo rya karindwi aba ngo Eloi Eloi lama sabakitani ubwo igihugu cyari gifite umwijima ubwo byanditswe byatubwiye ngo ku Isaya gatandatu Yesu bamushyize ku musaraba ku Isaya gatatu Isaya gatandatu igihugu cyose gifite umwijima bimara amasaha atatu Isaya cyenda niho Yesu yavuze ijambo ijwi rirenga avuga ngo Eloi Eloi lama sabakitani barasobanura ngo ari guhamagara Eliya ngo reka turebe ko Eliya aza kugira icyo amumarira baraheba ngo isi yose ihinda umushyitsi nk'uko byatwaza isomye mu bituro byinshi ngo haba umutingi ukomeye ibituro birameneka mwenda warahera cyane utabukamo kabiri kugira ngo nanjye nemererwe kwinjira kuko Yesu yatanze igitambo kikemerwa reka ngaruke kuri iryo jambo Eloi Eloi mana yanjye ni iki kikundekesheje yandi magambo Yesu yumvise afite isoni zo gukomeza kuvuga ngo Data kuko yari yuzuye ibyaha kandi Imana yera yari yamukuyeho amaboko kuko ibyaha by'abari mu isi byose byari kuri we kongera kuvuga ngo Data Data biramunanira avuga ngo Mana yanjye ni iki kikundekesheje ngo abaze kuvuga ayo magambo umutima uracika haleluya umutima uracika byari bitegetswe mu mategeko baba bambwa ku musaraba babahorahoza mbere yo kubakuraho kandi byari bivuze ko barara ku musaraba kuko ibyanditswe biravuga ngo umanizwa ku musaraba ni ikivume bagomba gukura izo ntumbi ku musaraba kugira ngo uwo muvumu udafata igihugu cyose umurimo wakorwaga kugira ngo bakureho kwari ukubavuna amagufwa kandi Zaburi ya 34 iratubwira ngo byari byanditswe ko nta gufwa rye na rimwe rizavunwa nk'uko byari biriya ntama ya pasika yariwe mu Egiputa yo gukuramo amaraso kugira ku nkomanzo z'indyango byari byanditswe kutazavunwa igufwa na rimwe na Yesu Kristo ari we gitambo cyasurwaga gihoraho gikuraho ibyaha by'abari mu isi batazavunwa igufwa tuzabisoma mu ijambo ry'Imana ritubwira ngo amakuba y'umukiranutsi ni menshi ngo ari ko Imana imurinda muri byose ngo nta gufwa rye na rimwe rivunika mubwire ngo amen banyura kuri buryo bamuvuna amagufwa bagenda kuri imoso nawe bagira bate bamuvuna amagufa bagenda kuri Yesu basanga yumye kare bati nta mpamvu yo kumuvuna amagufa wa musirikare wari umuhanga kwica yari yaratojwe kwica ariko abanditsi b'inkuru bamwe bavuga ko yari yaramaze guhuma ijisho rimwe amategeko ya gisirikare yagwaho ko kubera ko ijisho rimwe ryahumye yagombaga gutaha ariko bareba ubwo bagira bwo kwica bati n'umugabo aracyafite umurimo we nimumwihore nubwo hari itegeko ryamuhaga kujya mu bwego tari aguma amen bamwe bakavuga ko yateye yateye situma mu rubavu aratobora ahinguranya umutima amaze kuhinguranya hasohokamo amaraso n'amahanga biratirika bamwe bakavuga ko ntabwo ari bibiri bivuga ni abantu b'amateka bakurikiye amakuru ngo ayishinguye ngo turazo twa Yesu tujya mumwe avuye mu mbavu ngo tubahure ijyanisho ryari ryarahumye gahunda amen no mu rupfu rwa Yesu ibitangaza byakomeje kugira gute gukore ngo wari urinze wari umuprotokoli mukuru wa gahunda ngo abonye ibibaratangaza ati ni ukuri uyu yari umwana w'Imana kuko mu bapfuye bose nta n'umwe habonetse ibitangaza n'ibimenyetso bimeze nk'ibi amen bibiliya yatubwiye ngo ibitare byaramenetse aho bashyizwe abakiranutsi bavamo ngo babone abazunguruka muri Yerusalemu Yesu amaze kuvuka abajyana muri paradizo y'Imana ntibongere kubona
ndagira ngo mabwire ababonye inkuru bashobora kuba barabonye na Yohana wari umaze igihe kitari cyinshi yiciwe guhana ukuri kwa Yesu baramumenya bahimbaza Imana baravuga bati koko ubwami bw'ijuru burahari amen Yesu ni umwami yanesheje urupfu ni muzima ndagira ngo ngaruke nihute njye kurangiza ijambo ry'Imana ryatubwiye ndagira ngo mpere ku muntu witwa umunyedini ku munyedini ni ingorane zikomeye namwe mwiyumviye ubwo Yesu bamwinjizaga mu rukiko kwa Pilato baravuga ngo ntibashobora kwinjira mu rukiko ngo batihumanya ntibazemererwa kurya ibiryo bya Pasika bateze abandi ugambaniye umuntu umurenganya uri gutangaza ngo yicwe ariko umuntu ushaka kujya mu rukiko ngo udahumana ukabona kurya ibiryo bya Pasika umunyedini ni umuntu w'indyarya ibyo avuga n'ibyo akora biratandukanye ngo bose inyuma igimbe ariko imbere hano ni igitanga bakagambane bamaranye iminsi ariko ngo bagiye mu rukiko bakwiyane Pilato batangarije umwanzuro hari ijambo riteye ubwoba bavuze ngo arakarama ndagira ngo mbwire amakosa ya Pilato Pilato yabonye ibirego bitandukanye bivuguruzanye bimwereka yuko Yesu Kristo ari umwere arangije yakira ubutumwa bw'umugore we amubwira inzozi z'ibyo yari arose bwo gukira cyangwa zigasoma Pilato ahamya yuko Yesu nta cyaha afite arangije ngo ashimishe abantu bari bari kumushinja ngo atagize icyo akora ari umwanzi wa Kayisari afata imikoba ikubita Yesu kandi amaze gukaraba ngo amubahe imikoba yamukubise abasesenguzi bamwe bavuga ngo ni ibintu bikoze mu mvu birimo imigera imeze nk'indobani barobesha amafi cyangwa ibikwazi ngo yakubitaga rimwe yakurura inyama zikava Yesu yakubiswe inkoni ziteye uko inyama zikajya zite zikavaho ariko Pilato arayimukubita arangiza bamubonye bamujyanye ku mubambwa ngo ageze bamaze kumwambika ikamba ry'amahwa bumvise uko abasirikare bamushinyaguriye ngo ariko baranamupfukamira bigaragaza mu mwuka handika urwandiko hejuru ruvuga ngo uyu ni umwami w'abayuda bamaze kumusoma rwanditse mu ndimi eshatu baravuga ngo wanditse nabi wamuhaye icyubahiro andika ngo yigize umwami w'abayuda Pilato arababwira ngo cyanditswe ntigishobora kuvuguruzwa Yesu ni umwami w'abayuda umwami wacu haleluya Yesu nashimwe Pilato yakoze ikosa ryo gushimisha abantu yamenye ukuri akora ikosa ryo gukubita Yesu imikoba kandi uko ubwo bari bamunaniye amaze gukaraba yari yagaragaje ko ari umwere ku maraso ya Yesu ariko akora ikosa ryo kumukubita Imana idufashe tujye kuba Imana idufashe ababwiye ngo amaraso y'uyu muntu ntandiho nimwemere ko mwebwe abariho barasubiza ngo ayo maraso natubeho twebwe n'abana bacu ndagira ngo mbabwire ngo nimuvuga amagambo mujye mwitonda bacuruga n'abanyarwanda baravuga ngo hica umutongero kuruta uburozi mujya muriya pasiteri nabo ubona umwe mu bantu bakuru ngo hica umutongero kuruta iki uburozi ibyo mbabwira ni ukuri umuntu umwe yamaye guhamya ndagira ngo ukwiye nihuta tabazo mu Rwanda abantu bakoze inama bateka iyo bashyiramo uburozi bashyiramo utuntu batongereza wabirya uwo mugabo w'umukozi w'imana
yararya ari mu bitaro imana iramujyana imyereka aho bari kubikore ijwi ry'umwami ryamubwira ngo ibiryo bakubuzanira birazwa n'abagore batatu ngo umwe arasigara ku muhanda ngo babiri babikuzaniye ngo dore n'amagambo baza kuvuga ngo uramenye ntumbirye abwirwa n'ibyo ari uko babitesa areba yabibonye mu mwuka mwe amena ariko abwira umugore ngo iyo bazane ngo ushobora kubirya ngo n'abana babiri ngo ariko njye mbiriye by'abatanu amubwira ibimenyetso by'abo bagore baje arababona anababwira ati n'uyu n'uyu kandi bitwaga ba Mariya na Yosefine biravuga ko barabakiri bitwaga bakiri tenda kuvuga ko wamunyedini n'umuntu we mani gutabara bageze bamubwira neza babishyira hirya abana baje kumusura bagera kuri bya biryo babwira nyina bati bya biryo twabigiye byari binashyushye byari binatoshye nyina ashobora guhinda umusaruro nibyo wasubiye wabiga ariko ndetse bategereza amatata batuma abantu ngo mbese yaramutse batari bati yaramutse rero azava n'umutaka mu imana icyubahiro uwo ni umunyedini hari abandi bantu bakijijwe igice bakiriye Yesu nk'iki nk'umukiza wabo ntibamwemera nk'umwami wa bene abo bantu uzababona ni ibihangane bigorane zizanwa no gukiranuka niwe ushobora kubaka inzu yabona umuntu ushaka gukoramo akabari akamubwira ati ntabwo twarapfa kunyera amafaranga njye nta nzoga njyamo niwe ugira imodoka umurambo ati ndajya gupakira itabi n'inzoga ati genda urupfa kunywa amafaranga ntabwo njya ku itabi n'inzoga bene abo bakiriye se nk'umukiza kuko yabakijije gutukana no kwiba no kuroga n'utundi tubi twabari barimo ariko ntibaramwemera nk'umwami kuko batemera kuba bazanya nawe ko Petero avuze ngo ubwo twakijijwe kugira ngo twemere Yesu tunababazwe kubwe Imana idufashe Imana itabare muri twe barimo uzababona umva ntacyo bitwaye ariko niba Yesu ari umwami wawe ugomba kumenya ibyo yanga nawe ukabyanga nubwo byagutera ingorane ukabyakira kugira ngo Kristo agire ate akurwe mu mibereho yawe amen haleluya
sing.